abana b'abantu byaratinze ariko igihe cy'Imana kuko hashize imyaka ine gusa ayebere itangiye kwimika abapasiteri b'abagore mama abonetsemo urumva ni uburiza twabishimira Imana tukayikomera amashyi kuko iyo bisa wenda ngo bimaze imyaka 30-40 wenda akaba ari musenyeri cyangwa se ariko ikintu gihe cy'Imana turabyishimira hanyuma turashimira mwese mwaje hano ni ukuri umuntu uri hano wese yikombera amashyi mu rusengero kera ariko nakira agakiza ntiyeze ntako igihe nakakiriye cyari cyo gihe nshimye Imana rero nabona uyu munsi ko hari iyindi ntambwe yongeye kunteza kubw'umugambi wayo nshimiye mwese muri hano Imana ibahe umugisha nk'inshuro zirenga enye ndokoka sinjye no kwa muganga narwaye indwara nyinshi mpera mu rugo nkagobokwa n'abaturanyi n'abavandimwe nkakira nkabona ntacyo mbaye ariko Imana yarindindirije uyu munsi haleluya rero navuga byinshi ariko kubw'igihe n'amasaha ndumva narekera ariko icyo ngereka ku byo mvuze ibyo bitangaza Imana yankoreye kubw'umugisha w'Imana nabonye mfite ishimwe numva nakubiye mu kintu kigaragara gukorera Imana ntabwo tuzayirebesha amaso ahubwo tubona mu bifatika nahize umuhigo ndavuga ngo Mana ibintu bisoza nzagushima kandi mu kugushima ishimwe nzatanga ndaribasobanura uko biteye umudugudu turimo akagari turimo harimo abantu badafite ubushobozi bwo kuba bakwitangira mituweli ishimwe narisize muri ubwo buryo nitangiye aba bantu 20 mu kagari ka Bugarama mituweli dusanze akagari kacu gafite imidugudu ine buri mudugudu umwe bazatangiremo abantu batanu n'undi batanu uko ari imidugudu ine bagira ngo umuyobozi w'akagari aziyakire Yesu nashimwe haleluya mani bahugisha ya byinshi cyo kuvuga ariko na mara ndamutima ni hakurikiye urakoze cyane barugisha Nanjye ni perezida njyanama ariko ntimugire ngo ndihuruje twongere imana yacu icyubahiro ndanezerewe cyane kinejeje ni kimwe uyu pasiteri uyu nguyu wahawe inshingano yabikurikiranye mbano mu rugo agafata umwanya akajya ku ishuri nkasigara hano mu rugo agenda afite umugambi ngo yige akorera Imana ariko n'ubundi yaragabwe ayikorera ntabwo ari byo yagiye kwigiraho nasigaraga inyuma rero akagenda kiga akagira amanota meza ndetse nuko nabonaga na birote imeze neza kandi n'abanyeshuri biganaga bakambwira bati urabizi arimo aradusiga cyane icyo cyarashimisha igihe kigeze akora ikizamini aratsinda none uyu munsi asa naho yasinyiye ibyo yize ntabwo rero njyewe ibyishimo mfite ntabwo namukuriramo aho ngaho kuko ntabwo yahurije isoni amashyi cyangwa se abapasitori bakorera munsi y'ubuyobozi bw'abashumba berejwe umurimo burundu ahandi babita ngo ni abashumba bamenyerezwa kuzererezwa umurimo burundu ni rero ni abapasitori otorize hari ubwo benshi
bategereje kumenya ngo ni bande ariko reka tawe kabasabe murebe iteraniro hirya babamenye babise amatsiko nyuma bakomera amashyi rwose hanyuma aba wa kabiri Korinto ba kabiri igice cya kane nuko rero ubwo dufite uwo murimo wo kugabura iby'Imana kubw'imbabazi twagiriwe ntiducogora ahubwo twanga ibiteye isoni bikorwa rwihishwa tutagendera mu buriganya kandi tutagoreka ijambo ry'Imana ahubwo tuvuga ukuri tweruye bigatuma umuntu wese adushimisha umutima we imbere y'Imana ariko niba ubutumwa bwiza twahawe butwikiriwe butwikiriwe abarimbuka aribo batizera abo Imana y'iki gihe yahumye imitima kugira ngo umucyo w'ubutumwa bwiza bwa Kristo ariyo ishusho y'Imana utabatambikira kuko tutabwiriza abantu byacu ahubwo tubabwiriza ibya Kristo Yesu ko ari we mwami natwe tukabagaragu banyu ku bwa Yesu Imana yategetse umucyo kuva uturutse mu mwijima niyo yaviriye mu mitima yanyu kugira ngo imurikishe ubwenge bwo kumenya ubwiza bw'Imana buri mu maso ha Yesu Kristo amen Iyo usomye amagambo ari mu Bakorinto ba mbere ku gice cya kane naho haratubwira ngo igice cya mbere cya kane Bakorinto ba mbere igice cya kane haratubwira hati nuko rero abantu bajye badutekereza yuko turi abakozi ba Kristo n'ibisonga byeguriwe ubwiru bw'Imana. Amen, amen. Kandi ibisonga bishakwaho ko biba abanyamurava. Amen. Ndatekereza yuko ari iby'agaciro inshuti zanjye bavandimwe muri hano n'aba bashumba bahagaze hano imbere yacu ni iby'agaciro gakomeye cyane kumva Imana yo mu ijuru se w'umwami wacu Yesu Kristo Imana yaremye ijuru n'isi n'ibibaho byose kwemera kugutoranya nkawe nanjye kugira ngo twitwe ibisonga byawe turagizwe amabanga y'ubwiru bw'Imana itorero rya Kristo Imana isumba byose ishobora byose ikabikwemerera ntabwo ari ibintu byose ikagutoranya mu magana y'abanyabyaha yuko kaguhindura umukozi wayo kaguhindura minisitiri ushinzwe imirimo y'itorero ryayo umubiri wa Kristo uwo yameneye amaraso ni ibintu biremereye kubyumva byumvwa n'ababonye umuhamagaro nyawo badaciye iruhande mu nzira za panya cyangwa batabyitiriye ngo ni ubu uburemere bwabyo yarakoze Imana kubatoranya aba bashumba kuko none aha ngaha tugiye kubasengera tugiye kubaramburaho ibiganza ariko turashima Imana yabatoranije ikabazana mu murimo wayo mu itorero ryacu kugira ngo baze kudufasha gukora uyu murimo wo kuragira intama za Kristo izo yameneye amaraso i Kaluvari imbaga y'abakristo muri hano namwe bashumba ndabasabye ngo dukubitire Imana amashyi menshi cyane iyo yabikoze kandi rero twagira ngo tubatangarize ko bagaragayeho cyangwa se twabonetsweho impano y'ubushumba muri uyu mwaka turimo turabihamya kandi twaje kugira ngo tubakorere umuhango haguma kubaho Emmanuel mushime cyane kuguru ya mu pastori yarahatanye cyane imyaka twamaranye akiri mu murimo w'Imana byaranejeje mubonye rwose agihakatana kandi
muri mugenda neza amazi imyaka 21 byatera amazi imyaka 9 umurimo w'Imana munyaneza Pastor Evangeliste munyaneza Pierre yego uriya amazi imyaka 10 mu murimo w'Imana avuga ubutumwa hanyuma Evangeliste wibanze Didas uriya amazi imyaka 13 avuga ubutumwa uri mu benshi François Xavier amazi imyaka 16 mu murimo w'Imana mubwiriza niwe wigeze kutubwira ati mujye mutegereza ntago bifatuza ako kanya Evangeliste Kalisa Emmanuel amazi imyaka 17 Evangeliste Fizi Jean d'Amour amazi imyaka 11 hanyuma Evangeliste Mukandemezo Imakire amaze imyaka 8 avuga ubutumwa hanyuma dufite n'umuntu umwe mu Evangeliste cyangwa se umuvugabutumwa yaturutse muri Suwege Ngoma Iradukunda Celestin umaze imyaka 15 mu murimo w'Imana mwakomera amashyi inshuti Imana yabanye nabo muri iyo myaka yabagiriye neza turagira ngo rero nshuti bavandimwe tubabaze ibi bibazo hanyuma ibi bibazo tugiye kubabaza muze kubisubiza mukurikije uko mubibona uko mubyumva nimuba mubyemera murajya musubiza muti tuzabikora cyangwa turabyemera tuzabikora Imana idufashemo rero icya mbere ikibazo cya mbere mugitegera amatwi kugira ngo mubyumve neza kuko hari ubwo usanga abantu barahira ibintu batazakora niyo mpamvu ujya kumva ukumva ngo umupastoro runaka bamufatiye muri kabari burya aba yariyemeje ikintu atazashobora ariko agapfa guhara ha tutamenye ibyo akurikiye n'inyungu abishakamo ugasanga nguwo bamufatanye n'umwe mu bakristo arimo aramushimashima arimo ashaka kumukoresha ibibi byane bikora rwose tukabyumva hirya no hino ariko ibyo bintu birasharira cyane kandi bigasenya itorero ry'Imana bashumba ibi bibazo ngiye kubabaza niwumva kumwumva uyu munsi uzabishobora wabyihorera nta n'uwagucira urubanza kuko ni uburenganzira bwawe rero Imana icyo ipfa n'abantu ipfa nayo isezerano bagiranye si byo se kandi n'abanyarwanda baravuze ngo imfura zipfa iki icyo zasezeranye zipfa isezerano nicyo gituma isezerano ari ikintu gikomeye ukwiye guha agaciro mu murimo wawe ujye ubyibuka ujye ubizirikana ubuti hari umunsi nigeze gusezerana none rero iryo sezerano simbasha kuritatse simbasha gutatira igihango nagiranye n'Uwiteka Imana reka rero mbabaze mwene data Nizeyimana Viateri haguma kubaho Emmanuel Munyaneza Jean Pierre wibanze Didasse uri mu benshi François Xavier Kalisa Emmanuel fils da Jean d'Amour Mukandemezo Immaculé na Iradukunda Celestin mumaze imyaka inyuranye twavuze mukora umurimo w'Imana mu murimo w'ivugabutumwa kandi mwabonyemo ibyiza ndetse n'ibihanya none mwiyemeje ko mugiye gukomeza gukora uyu murimo kugira ngo natwe tubone uko tubazamura mu ntera y'ubupastori mwiyemeje kubikora urabivuga ku giti cyawe ntabwo uri buvuga ngo turabyiyemeje ni wewe ku giti cyawe n'uba wumva wavuga uti oya naririmba nasanze bigoye nakura tubwira urashyira ikiganza hejuru ariko murabyiyemeje cya kibazo mwacyumvise murabyiyemeje koko se itunguru to kuvuga uti ndabyiyemeje kayice iva mu kanwa kanjye ariko ko maze ntabwo ndi kubatera ubwoba ariko niko bimeze kuko iby'Imana ntibigeze gute ntibikinishwa wapi
ikibazo rero cya kabiri babaza mbonye bose bavuga ngo barabyiyemeje mwabakomera amashyi barabivuze rwose hanyuma avuze gahoro ntabwo twabyumvise barangururi barabyiyemeje ndabyiyemeje nguha bahe mikoro zitambuke Ndabyiyemeje kandi nzabikora. Ufatiye urugero rwiza kubakubanjirije bo hambere nabo muri iri torero ugiye kwerezwamo muri iyi ntera. Ndabyiyemeje kandi nzabikora. Mu mazina yanyu uzajya wumvira inama ugirwa n'ubuyobozi bushinzwe kandi uzitwararika gukurikiza urugero rwiza rwo gukora uyobowe n'ijambo ry'Imana. Nzabikora. N'Imana. Dufite ishyirahamwe ry'amatorero y'abatisita mu Rwanda rifite icyerekezo kandi icyo cyerekezo nicyo turimo no muri regio yacu. Ni icyerekezo gisaba ko twubaka itorero rifite imbaraga kudutekereza byagutse ibikorwa bishingiye ku mihigo twiteguye kubazwa inshingano kandi duharanira ubumwe bw'abanyetorero. Muzemera kugendera muri icyo cyerekezo kandi muzabihindura ibikorwa bivuye mu magambo muzabishobora murarahira ko muzabikora cyangwa muzapfusha ubusa icyo cyerekezo mwishyirireho icyanya. Muzakora iki cyerekezo, muzagendera muri iki cyerekezo cy'itorero ryanyu, muzabishobora. Murumva muzabishobora mufite intege kuko iki cyerekezo kigambiriye guhindura byinshi n'amateka ya EBRE tukubaka itorero rifite imbaraga. Ese muzarangwa n'ibikorwa biganisha muri icyo cyerekezo? Niba muzabikora nabyo nimuvuye muti nzabikora. Ndabyemeye kandi nzabikora. Uzajya mu mazina yacu nk'uko twayumvise uzajya wubahiriza ibyemezo by'amanama cyangwa by'inama y'ubuyobozi b'inzego zose za EBR ndetse no kwemera birimo no kwemera aho itorero rikohereje gukora umurimo. Ndabyemera kandi nzabikora. Mubaha amashyi menshi cyane. Ndashimira n'abandi bakozi. Ndagira ngo mubaramburire umukeka hafi aho ngaha. Uzabashishwe nayo bizaguhesha gushyirwa mu rwego ruri imbere usigaje kuzamurwamo. Nzi ko muri EBR tugira inzego ebyiri z'igishumba, hajeho n'urundi rwego rw'ababishopu ariko urundi rushya dusanganywe inzego ebyiri rw'ababishopu urundi rushya. Ndabatongera rero aya magambo buri wese muri mwe muzayazigame kugira ngo mubashishwe nayo bizaguhesha gushyirwa mu rundi rwego ruri imbere usigaje kuzamurwamo.
muri Timoteyo ya kabiri kabiri cumi na gatanu kugeza cumi na gatandatu aragira ati yewe mwa bakozi b'Imana mwe mu mazina yanyu ujye ugira umwete wo kwishyira Imana nk'ushimwa umukozi udakwiriye kugira ipfunwe ukuriranya neza ijambo ry'ukuri ariko amagambo y'amanjwe atarayi Imana yasibukire kuko abayavuga bazarushaho gushayisha ndagutongera ayo magambo mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera amen muri Timoteyo nanone ya kabiri ibice bibiri ku murongo wa 22 haragira hati nuko mu mazina yanyu buri wese ku giti cye uhunge irari rya gisore aho gukurikize gukiranuka no kwizera n'urukundo n'amahoro ufatanije n'abambaza umwami wacu bafite imitima iboneye muri Timoteyo urwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya kane umurongo wa mbere kugeza wa gatanu haragira hati ndagutongera mu maso y'Imana nomu ya Kristo Yesu uzaciraho iteka abazima n'abapfuye ubwo azabonekaje kwima ingoma ye ubwirize abantu ijambo ry'Imana ugire umwete mu gihe kigukwiriye no mu gihe kitagukwiriye uhane uteshe uhugure ufite kwihangana kose no kwigisha kuko igihe kizaza batazihanganira inyigisho nzima ahubwo kuko amatwi yabo azaba barya yifuza kumva ibibanezeza bazigwiriza abigisha bahuje n'irari ryabo kandi baziziba amatwi ngo batumva ukuri bazayo bakurikiza imigani y'ibinyoma ariko weho nizeye Imana hagumye kubaho Munyaneza Jean Pierre Ingabire Didas kuri mu benshi François Carice Emmanuel Mfizi Jean d'Amour Mukande Mezo Imakire na Iradukunda Celestin ariko weho wirinde muri byose wemere kurenganwa wirinde muri byose wemere kurengana ukore umurimo w'umubwiriza w'ubutumwa bwiza usohoze umurimo wawe wo kugabura iby'Imana reka nsoreze ku murongo uba muri Tito kabiri karindwi niho nsoreza aya magambo yo kubatongera ijambo ry'Imana rirautegeka ngo wiyerekane muri byose nk'icyitegererezo cy'imirimo myiza kandi mu iyigisha ryawe ugaragaze uko uboneye udapfa gutera waraza ni ijambo ryawe abasore bavuga amagambo menshi cyane yo ibadudubiza ijambo riravuga amagambo menshi ntabura mu iki cumuro pastor ududubiza amagambo imbere y'abakristo abakristo bakamwita semagambo na nyiramagambo sangarekata niwe nyirabayaza nawo kuba abakristo baturuka ujye uvuga ijambo rizima ritariho umugayo kugira ngo umuntu uri mu ruhande rw'ababisha amware atabonye ikibi yakuvuga haleluya ndabatongera aya magambo mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera reka bagipfukamye hano nsabe abapastori babanjirije bene Data na mushiki wacu kugira ngo tuze dusabe abantu babiri gusenga Imana umugisha n'inkomezi twatura ndetse n'umugisha
ubugingo n'ubugarizi mana yatumye Samuel kumweza kumwezesha amavuta birangiye Sauli arushaho kumuhiga byo kumwica nsabe mwene data uri ndi ruhande pastor Nzenga natwe umugisha wateguriye Kristo mwiza kugabura ibikwiriye kandi ubahaye umurimo mwiza kubakumenye n'umurimo w'agaciro kuruta ibindi byose by'agaciro byo mwiza reka rero Kristo mwiza ubashigikire mu gihe nk'iki ubwo ubateye iyi ntambwe data bagusanga bakwegera reka ubashoboze kuko bagiye gukora mu gihe gikomeye mu gihe kiruhanije mu gihe cy'intambara mu gihe cy'amakuba mu gihe abantu bagoranye ariko ijambo ryawe tubwiye neza yuko wahamagariye umurimo uzabakomeza kandi ukabashyigikira umaze kubihamya mu ijambo ryawe reka data ubashyigikire kandi ubashyigikirane n'ababo kandi umukumbi ubahaye kuyobora ubahe kuwumva no kuwumvira kandi bajye inama n'umukumbi kugira ngo urusheho kubaka ubwami bwawe tubatuyeho imbaraga zawe tubatuyeho umugisha wawe tubatuyeho kugirirwa neza nawe tubatuyeho gutabarwa nawe no kurengerwa nawe mu gihe cy'amakuba ubarengere mu gihe cy'intambara ubashyigikire kuko washyigikiye Dawidi ari ku rugamba twamaze kubyumva mu ijambo ryawe natwe ujye udushyigikira twarakubonye niyo mpamvu twatuyeho kuri aba ngaba bari umuntu bacu kugira ngo ubashyigikire mwami imana bahura n'intambara bahura n'akaga bahura n'ibigeragezo ubabe hafi kandi ijambo ryawe namwe ngo bakwiringe ntabwo uzabakoza isoni reka rero data mu izina rya Yesu ubashyigikirane n'ababo kandi umukumbi wahaye kuyora haleluya wari kubashyigikira no kubatekereza neza bayobore muri byose mu gihe cya none n'igihe kizaza mu izina ryo gucunga Kristo Yesu ubasabiye umugisha wawe uturuka mu gihugu cyo mu ijuru usendere mu ngo zawe usendere ku rubyaro rwawe usengere mu muryango ndetse no mu itorero rya Ebele bagiye gukoreramo umurimo wawe ubahe ibyiza byo mu murimo wawe kandi uzabarinde uburangazi n'uburangazi n'uburangazi bwose uzabarinde gutambikira kandi ubahe kubahiriza ibyashingwe bamaze gusezerana bityo bizabashe kugera mu bwami bwawe bw'ubutaha mwami imana bayikuye umusozi uzajya ubibuka ubibutse igihango bagiranye nawe cyo kugukorera cyo kwitanga ku manywa na nijoro haba mu mvura no mu mbeho igihe cyose mubahe imbaraga zibatinyura no gukora ibikomeye batakikoresha aho bibakoresha nawe turagusabye cyane itabaza ryawe ibamurikire kandi ibabe hafi ujye ugendana nabo ku manywa na nijoro ijambo ryawe ribe mu mitima yabo ijambo ryawe ribayobore bayoborwe na ryo ribategeke turagusabye rero kugira ngo ukomeze kubaha umugisha wo kubikora kuko n'ubundi habaho umugisha wo kuzamurwa muri iyi ntera ukomeze kubaha umugisha wo gushobora imirimo yawe Pawulo yaravuze ubushobozi byose nawe uko ari wowe imbaraga ubaha imbaraga icyo bifuje mu izina ry'umwami wacu Yesu hakurya no mu hakurya y'imbibi z'umupaka kugeza ku isi yose azabitaba pastor kuko murabyemerewe kumugaragara amen reka rero tubambe iki cyo kimenyetso mushiki wacu mukande neza ubwo imakire kimenyetso nkwambitse ni urwibutso isezerano rukomeye ugiriye imbere y'imana ko uzabasha guhagarara neza mu nshingano zawe za gishumba n'umuhamagaro wawe ukaba umushumba uragirira Kristo Yesu umukumbi kugeza aho azagaruka asanga utaratatiye iri sezerano n'igihango mugiranye Imana izabigushoboze ubwo uzatu ubona iki kimenyetso isezerano tuzajya urizitaho Imana igushyigikire cyane mu izina rya Yesu Kristo murasa n'abigira inyuma gatoya hanyuma imiryango yanyu abagore abagabo se abana mwese muze mwegere kuri uno mukeka tugere vuba vuba dusenge umugisha kuri ni umugisha ukomeye wigiye iwanyu
nimugenderemo namwe numugisha wanyu numuhamagara wanyu mushigikira abatware banyu abana batoye abana batoya mushigikire umuhamagaro wa papa mushigikire umuhamagaro wa ba mama mushigikire umuhamagaro wa bizeyi banyu kugira ngo mubahishe izina y'Uwiteka Imana ndagira ngo babwire mwabana mwe ko muri abana b'umugisha umugisha tuba turabonaha urabahama ukabafata kandi mutarangara mukazawusaza amen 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 mukazawusaza nimubigira ikino nta mikino iba imbere y'Imana nta migaryo ibamo kuko muzitwara mushyigikira umuhamagaro wa ba mama mujyana nabo mugendana nabo mubashyigikira mubafasha gusohoza inshingano mwabadamu mwe mwabagabo mwe mwabana mwe ibyo ni byo Imana izaha agaciro nayo ikaba umugisha muzakomaniza haleluya haleluya amen imiryango yabo databujipfukamye hano kugira ngo databujuza bakoreshe bakoreshe mu mvura bakoreshe mu zuba ubakoreshe aho byananiranye ubakoreshe aho byoroshye ubakoreshe aho bikomeye ubakoreshe mu bakene ubakoreshe mu bakire ubakoreshe mu bayobozi ubakoreshe mu boroheje n'izina rya Yesu n'izina rya Yesu ababana abagore n'izina rya Yesu bazagandukira abagabo babo bazagandukira ababyeyi babo niko bakwabera bigusha mwami w'abami ahubwo izina ryawe rejamara kuri umwami w'abami n'izina rya Yesu nubwo haba hari ikibazo mu muryango cy'ubukene nubwo haboneka ikibazo cy'uburwayi nubwo haboneka ikibazo cya runaka nikiza bacende Kristo muzima ahubwo bazakomeye kumuweza imbaga ze zabagaragara zabane nabo nk'uko abanye datura na Dawidi imbere ya Goliyati zabane nabo datura nk'uko abanye na Yesaya zabane datura nk'uko abanye na Yosuwa zabane datura nk'uko abanye na Mose gabe gusaba amagareho kandi datura amatora bagiye kubaho databuja n'izina rya Yesu abakristo baho mwami sabe databuja abantu baho sabe ubuyobozi bwaho Kristo muzima kugira ngo databuja bazaye bumva kandi databuja bumva abapasiteri baho urakoze ntabwo ujye uhinduka byose bize biri kuri Yesu na Yesu kutuma macu amen mana yacu turagushimiye kubw'uyu muhango turagushimiye ko ariwe gutoranya watoranije abana bawe ngo baze mu murimo wawe baze mu isaruka byawe mwami abagabo abagore n'imiryango yabo niyo mpamvu tubazanye imbere yawe kugira ngo nyakubahwa Imana tubazamure muri ingo by'amasengesho tubarambura ikiganza kuko data w'ijuru abidutegetse ibiganza byacu si ibiganza bisanzwe kuko ni ibiganza byasengewe mwami Imana ni ibiganza byasizwe kandi akanwa kacu si akanwa gasanzwe kuko ari akanwa kahawe umugisha wo kwatura umugisha ku bandi ngo tubere umugisha abandi tubatuye umugisha mu izina rya Yesu Kristo bagabo tubatuye umugisha amen bagore tubatuye umugisha aba bana tubatuye umugisha umugisha uva hera urusengero umugisha wa gishumba umugisha uva imbere ku ntebe yawe mwami ibomeho ibafateho kandi ibahindukire amen impamo mu izina rya Yesu turiyize kugira ngo bo kuzasonza bazabone ibyo kurya bihagije mu buryo bw'ingo bwabo bacira inzira bamenye uko bakwiriye gukora mirimo ibahesha umugisha bacira inzira bugururira amadirishya n'imiryango kugira ngo data aho bakomanze n'ibyo bagerageje gukora byunguke bongere ubagurira impano mu gihe bakorera mu itorero ryawe ababona bazajya babona amavuta yawe bazajya babona imbaraga z'umwuka wera bajya babona kura bagirana kwawe kuri bo kime cyo mu ijuru kibafate kibagutegomeho mu izina rya Yesu Kristo turatanga imbaraga z'ubuzima imbaraga z'umwana wa Satani ku mirimo imbaraga z'amarembo y'ikuzimu kuri tuzishitaje mu izina rya Yesu turiyize kugira ngo data we wo mu ijuru aho bagenda mu nzira aho bari mu rugendo tubagukandagira inzoka na sikoropiyo kugira ngo abadayimoni babatinye ndetse babavire mu nzira tubacire inzira batambuke bagere igisubizo cy'ibibazo bafite nabo bazagushima bazamura ibendera yawe usabye twinyize mu izina rya Yesu Kristo amen.
kubitiriya somashi ari imana ngufi ntoya ufite ariko irima magambo imana irima magambo na gatabo twifuza ko musoma imakire akira impano we n'umutware wawe nzagufasha mu rugendo rukomeye ugiye gutangira uyu munsi mu shimo za gishimo imana ibashyikirize cyane tsindishirijwe ubundi umutsinzi nara tsindishirijwe ubundi umutsinzi singiri umunyamahanga nahinduwe uwatoranijwe singiri umunyamahanga nahinduwe uwatoranijwe nara tsindishirijwe ubundi umutsinzi singiri umunyamahanga nahinduwe uwatoranijwe singiri umunyamahanga nahinduwe uwatoranijwe nara Pasiteri wacu tubana neza ku murimo w'Imana Kiyovu tuyobora neza tukabana nawe haleluya ariko dushimiye Imana yuko uyu munsi Imana ishohoje isezerano dushimiye Imana yuko uyu munsi Imana yemeye ko tuza muri ibi birori tukaza kumushigikira dushimiye Imana yuko itadutetereje ahubwo isohoze umugambi wayo twongera tuyihereze icyubahiro Imana yacu haleluya Alleluia. Nk'abakristo wa Kiyovu hari ababashije kugera hano, hari n'abatabashije kuhagera, nkanjye uhagaraze mu ijambo ryawe cyangwa njyewe batumye. Hari akantu, hari ibarwa banyandikiye kugira ngo mbashe kuyishyikiriza pasiteri wacu. Nayo. Tunezerewe rero uyu munsi tunezerewe bino birori n'ukuri twabonye ubutumire bwabo n'umuryango wacu turavuga tuti ibyo byose tuzabana nubwo wenda nge ntabashije kuba nabanye nabo aho babanje ariko navuze ngo ndahaba muri aya masaha cyangwa muri uyu mwanya ariko mu izina ryanjye n'umuryango wanjye twanezerewe kandi no mu izina ya bagenzi banje babaturanye ndahamya yuko twese tunezerewe kuko iyo tuba tutanezerewe ntabwo tuba turahangaha biratunejeje rero kandi tushimiye n'Imana ko yasoje isezerano ryayo n'ukuri kuri uyu musozi usibye n'ibi ngibi n'ibindi byose abaturanye cyangwa se abaturage b'uyu musozi n'abaturage beza barafashanya ndetse baranashyigikirana uyu musozi rero twagize amahirwe ahubwo twananiwe kwicamo ibice dufite ibirori byinshi nk'ibi ku musozi twanezerewe naho tutabashije kuba turi ariko turi hamwe nabo navuga ngo kubw'ubutumire bwabo
turabashimiye cyane Imana ibahe umugisha ndetse n'abagenzi banjye bo kuri uyu musozi ndahamya yuko ibyishimo ngira ngo bafite ibyishimo ngira ngo binarenze ibyanjye murakoze cyane Imana ibahe umugisha kandi turanezerewe nitugera no mundi mwanya turaza kubibagaragariza murakoze cyane Imana ibahe umugisha Gideon ni umwe muri bagenzi bacu agira itsinda rinini abamo ribamo abapastori ribamo abahanzi ribamo abanyamakuru hanyuma rero kuri uno munsi w'umubyeyi we wo guhabwa zino nshingano twifuje kubuza kubana nawe ntabwo twaje turi benshi ariko mu izina ry'ababo bose maze kuvuga twifurije pastori Makurata ishya n'ihirwe mu muryango mugari w'abakozi b'Imana arakoze cyane rwose mu mwanya mwiza rero kuko hano turi hari ubuyobozi ndahamya ko uyu muryango bumvira ubuyobozi kandi bumvira n'Imana ibintu byose ni byiza reka twakire umuyobozi nshingwabikorwa w'akagari ka Bugarama mu izina ry'ubuyobozi nawe aze ntabwo abari cyo avuga kuko ni intore ni ukuri uyu munsi ni umunsi w'ibyishimo felicitation mwana Wizina ryanje bubite kumuturanye nishimye ariko no mu izina ry'ubuyobozi umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wacu yantumye ntabwo abashije kuboneka yambwiye rero naho mpamubereye ngo bari bamutumije ntabwo yabonetse yakomeje amaza kubera amasaha mwamaze iriya yari kuza ariko batinze ajya mu zindi nshingano rero ni ukuri turishimye kandi natwe turahari ku bwanyu twabyishimiye n'abaturage bo muri aka gace mwese Imana ibahe umugisha ntimwaje se iyo umuntu akoresheje ibirori akabura abantu urajya mu byo birori biraryoha niho amashyi ni ukuri kandi Imana ibahe umugisha amazina rero nitwa Mukandori Rose nkaba ndi umuturage wa pasiteri kandi ndamukunda Imana ibahe umugisha Imana ikora igihe cyayo wenda kubana w'abantu byaratinze ariko igihe cy'Imana kuko hashize imyaka ine gusa ayebere itangiye kwimika abo pasiteri b'abagore mama abonetsemo umva ni uburiza twabishimira Imana tukayikomera amashyi kuko iyo bisa wenda ngo bimaze imyaka 30-40 wenda yakaba ari musenyeri cyangwa se ariko ikintu igihe cy'Imana turabyishimira hanyuma turashimira mwese mwaje hano ni ukuri umuntu uri hano wese yikombera amashyi turashimira Imana ubwo uyu munsi utugenze neza ubwo wenda hari tuzitare twagiyemo ariko Imana iragaragaye mwahabaye bagenzi bacu baduherekeje mu by'ukuri kubona umuntu asiga umuryango akava i Kigali akaza hano uwo munsi wose abantu bava i Kigali mumfashe tubahe amashyi ntabwo babona umwanya wo kwivuga hano ariko sisita araza kumfasha kuri nk'abangahe bazanye nanjye arabo twazanye harimo pasiteri Pascal avuye hano dufitemo umunyamakuru wavuye kuri Magic FM PC Nicodemus dufitemo umuyobozi mukuru wa Zaburi nshya Brazil arahari ari hano dufitemo abahanzikazi niyo Patrick umaze kumubona cyangwa Frodoir dufitemo Celine Uwase dufitemo umunyamakuru hano witwa Moses ufotorera igihe.com n'amafoto menshi mujya mubona perezida no kuri Imana y'umugisha buri muntu wese waje aha ngaha hanyuma ansoza nashima Imana kubw'uyu munsi kubwo ibitangazi dukoreye ubu twishimiye ko tugiye kuyatuza aha ngaha ntabwo muzajya muvuga ngo tuje kwa hahandi mwavugaga ntabwo muzajya muvuga kwa pastor haleluya
imana ibaho umugisha rikamye n'abagenzi banjye n'abagira akantu tuvuga ariko turavanga dutanze na gift tukabageneye imana ibaho umugisha amen amen haleluya amen haleluya amen mbere na mbere nshimye imana kubona aba bantu bose bateraniye aha ngaha kubera umunsi mukuru wa mama nukuri ndumva nezera mu mutima wanjye n'imihamashyi ndumva nishimye kuba mu bapasiteri benshi babonetse uyu munsi mama nawe yabonetsemo akabonekamo ari umugore umwe ndetse akabonekamo ari we mutoya mu bandi mu myaka imana ishimwe cyane njye ntabwo nshobora kuvuga byinshi ariko mu by'ukuri ndabashimiye nshimira n'imana imana ibahe umugisha amen amazina yanjye nitwa Penina ra mu byaha kuna kumita mama Penina mama Gideon mama Gasenga byose baranibyo nashimye imana rero yadushoboje mama n'umubyeyi mbona zaboneje uru ibyishimwe igiraho hari giye yigeze kumbwira akantu arambira ati mwana wanje tugize ikibazo ku rusengero ni wowe uri ahantu hari ikintu gikenewe hano nyaru kugira n'ukigure ukitwoherereza ndambwira mama ndi mu kazi nago biri bukunde boss ntagama kazi yarambiye ngo yahise nsomera ari naga ari bume uruhushya yahise nsomera ijambo riri muri esteri amwanga icyatumye wimikwa ubuntu kugira ngo ugiye n'icyo uzatuvugane byarandiye mbura uko mbigenza mpita numva umutwe urandiye mbwira bosi ngo ndarwaye arambwira ati ntabwo ashobora gukora umeze gutya genda nahise njya mu mujyi ngura ibyo yambwiye ndabyohereza ni ukuri nahise numva nduhutse nahise nanakira mama rero njya mwigiraho byinshi pe byinshi cyane ni umubyeyi mwiza yagese nazaguhijuru niba aribaho mana nibaye n'umuntu wose ushidikanya nibaho ribaho ndabizi ntabwo ndarigeramo ariko ndi muri ruto ryanjye murakoze cyane rero mwese aho muri nyagasani abaho umugisha mwitanze kuko mana ibaho umugisha mu gihe bagitegura impano turashima imana bw'uyu munsi mu by'ukuri imana kubituka kino gitangaza umuntu utabyishimira umuntu afite agashyari rwose agasiga ahangaha mama imana yamwemeye ibyakozwe n'intumwa ibice cy'umutekano aravuga ngo iyo umuntu akoze ibintu byubahisha imana imana nayo iramwubaha ari mu rwanda gusa tanzania amerika canada hose imana iramwemera mama imana yamwemeye muzamuye mu ntera turabyishimiye cyane abandi bantu ntavuzeho twazanye ndashimira umuyobozi wanjye ku kazi kuba yigomwe nawe tukazana umuyobozi mukuru yamperekeje imana imuhe umugisha turi kumwe hano n'umuntu w'umukandida witwa Grace Ishimwe ni umwe mu bantu bari kwiyamamariza kuba umudepite yaje mu birori bya mama turamushimira cyane turi kumwe n'umuntu witwa Justin Beris ni umunyamakuru kuri Flash FM nawe ari hano Gitifu w'umurenge nawe yagombaga kuza hano twari twavuganye yabyemeye ariko kubera umwanya byabayemo ikibazo ariko nawe imana imuha umugisha turabishimiye cyane reka mama aze tubahereze impano abantu twavanye i Kigali mwese abari mu nzu abari hano Hallelujah. Amen. Ndagira ngo nsabe inshuti abavandimwe tumaze dukomera imana amashyi tuyishimye. Amagambo make kandi magufi. Ubutumwa nageneye makuru atana nta urubunga n'umuryango no kubabwira ngo felicitation. Muhamagaro w'Imana wabajeho muzawukoreshe neza kandi muzaharanire guha amahirwe ab'Imana izabaha bose muzagira umwimi umugisha kubera ko namwe Imana ntiyabimye umugisha Imana yabaye amahoro muzatanga amahoro Imana yabaye umunezero muzatanga umunezero kandi abazabigiraho bose bazabakureho umugisha n'amasomo abazamura mwakoze n'iryo jambo twashaka kubabwira Imana ibahe umugisha mukura tayakwigira hafi hanyuma n'umutware wiwe tukamukora mu ntoki
w'izina ry'abanyeshuri bagenzi bacu. Twize umwaka umwe hari Kayonza, ariko turateganya iminsi iri imbere gusubirayo tukiga undi mwaka wa kabiri. Ubwo ni ukuvuga ngo natwe dusingire abakuru badutanzeyo. So rero ntabwo turatinda nk'uko bivuze, no mu izina ry'itorero nyoboye, no mu izina ry'umuryango wanjye madamu yakwigira hafi, kuko nawe yamfashije gutanga inama kubwa makurata kubw'umuryango we twarabanye. Imana ikaduha umugisha. Ndareba rero twafasha. Iyi ni impano abanyeshuri twatekereje kugira ngo nk'umuryango wanyu ujye muhora mwibuka abanyeshuri mwabanye. Twize turi abanyeshuri 35, soza turi 32 na makuru atarimo. Turashimira Imana ko muri iryo shuri twize abanyeshuri 3 bose bahawe ubupastori. Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu. Hari amagambo akunda kunezeza umutima wanjye avuga ngo menyereza umwana inzira azacamo azarinda asaza atarayivamo. Uyu munsi nongeye kwibuka urugendo rwa mushiki wanjye Makurata, uko mama yajyaga amufata akaboko amujyanye gusenga. Kera ari umwana, nanjye ndi umwana kuko ni njye umukurikira, ariko uyu munsi Imana yo kabyara ishohoje urwo rugendo kuri uyu munsi. Nimunyemerere uyu munsi mumfashe tuyizamuriye icyubahiro yibare yakoze. Rero nanjye mu ijwi ry'umuryango wanjye ndagira ngo nsabe Pastor Makurata Mukandemezo ndetse n'umutware we bigire imbere. Njye mukuru wabo mu muryango ndabakuriye. Imana iguhe umugisha. Ikindi ndashima Imana ko ninjye mutoya mu rugo, ariko menye ubwenge nabumenye mubona senga. Nanone ndashima Imana yuko ikimukomereje mu kwizera kandi kakuza kumuha imbaraga. Hanyuma rero nanjye kukubwira ko ngiye kugenda, namusaba gutambuke muhereze umwana namukeneye. Mumere Imana yacu icyubahiro. Shimye Imana uyu munsi, urumva wanejeje cyane. Nk'uko musaza wanjye yabivuze, nagiye mu rusengero kera ariko nakira agakiza ntinze. Ntako igihe nakakiriye cyari cyo gihe. Shimye Imana rero none uyu munsi ko hari iyindi ntambwe yongeye kunteza kubw'umugambi wayo. Shimye mwese muri hano, Imana ibahe umugisha. I am going to go to the house. Ubwo ibyo bitangaza Imana yankoreye, kuko umugisha w'Imana nabonye, mfite ishimwe numva nakubiye mu kintu kigaragara. Gukorera Imana ntabwo tuzayirebesha amaso, ahubwo tuyitubona mu bifatika. Nahize umuhigo ndavuga ngo Mana, ibi nubisoza nzagushima, kandi mu kugushima ishimwe nzatanga ndaribasobanura uko biteye. Umudugudu turimo, akagari turimo, harimo abantu badafite ubushobozi bwo kuba bakwitangira mituweli. Ishimwe narisize muri ubwo buryo nitangiye abantu 20 mu kagari ka Bugarama mituweli dusanze. Akagari kacu gafite imidugudu ine, buri mudugudu umwe bazatangiremo abantu 5 n'undi 5, uko ari imidugudu ine bagira ngo umuyobozi w'akagari aziyakire. Yesu nashimwe. Haleluya. Imana ibahe umugisha. Mfite byinshi byo kuvuga ariko namaraga mutima wanjye nahagurukiye. Murakoze cyane. Nanjye ni perezida njyanama, ariko ntimugire ngo ndihuruje. Twongere Imana yacu icyubahiro. Ndanezerewe cyane. Ikinejeje ni kimwe,
uyu pastor uyu nguyu wahawe inshingano yabikurikiranye mbano mu rugo agafata umwanya akajya ku ishuri ngasigara hano mu rugo agenda afite umugambi ngo yige akorera Imana ariko nubundi yaragabwe ayikorera ntabwo ari byo yagiye kwigiraho nasigaraga inyuma rero akagenda kiga akagira amanota meza ndetse nuko nabonaga na birote imeze neza kandi n'abanyeshuri biganaga bakambwira bati urabizi arimo aradusiga cyane icyo cyarashimishaga igihe kigeze akora ikizamini aratsinda none uyu munsi asa naho yasinyiye ibyo yize ntabwo rero njyewe ibyishimo mfite ntabwo namukuriramo aho ngaho kuko ntabwo yankorera isoni amashyi Shima mfite umunezero mwinshi cyane umutima wanjye mbona abantu bateraniye hano njye biranezeza cyane ndashimira abaturanyi shimira inshuti n'abavandimwe shimira abantu bamfashije kugira ngo iki gikorwa kigerwe bavandimwe umuco mufite wo gufasha abantu mu byiza no mu bibire kandi nabyo bivuge ni umutima mwiza uwo mutima muzawuhorane ndashimira abantu batuye kuri umusozi n'abatuye hirya no hino nabo bagize uruhare muri igikorwa kugira ngo kigende neza bantu bahe umugisha aho mwakuye Imana ihakubire karibu kandi nanjye ntimukagire rwose ikibazo niteguye kubana namwe murakoze Imana ibahe umugisha Felicitasiyo mwarimu wacu wawe pasiteri nuko navuga nuko mvuze nako Imana ishimwe kuko kubw'intambwe nziza wateye turishimye kubw'uyu mwanya kandi urabizi turagukunda niyo mpamvu twese umuryango akabona n'umuryango akanana twishimye tukaba dushaka kuguha impano twakugeneye kuri uyu munsi murakoze Musengeye kuba pasiteri nabyishimiye nabagenewe urupapuro rero niba rwakiri murakoze Imana iguhe umugisha Imana ishimye cyane ku bwanyu pasiteri Makire ndagukunda urabizi uri inshuti yanjye mu izina ry'umuryango wa Ivaride ntabwo ahari hari ahandi yagiye atashye ubukwe ariko uyu muryango hari umukobwa Penina yari inshuti yanjye akiri umwana akirangiza amashuri yarantomboye yaravuga ati uri mama wanjye uri ndagukunda ubwo nakomeje kubana n'uyu muryango kandi n'abana mu izina ry'abana bambwiye bati felicitation ngo uzakomeze uzasome muri Timoteyo avuga inshingano z'umwepiskopi ni inshingano ikomeye kandi n'umurimo utari wo kujenjeka ni umurimo ukomeye cyane umurimo wo kuyobora umukumbi ni ukuri harimo urwandiko uraza kurusoma Imana ibane nawe kiba pasiteri rero aba bana jafeti yagusigiye nshimye Imana ko kugeza uyu munsi bataragira ikibazo na kimwe kandi bose yari yarabivuze avuga ati aba bantu n'umuryango wanjye abana niyo nabasiga nta kibazo ariko nshimye Imana nkamwe muri hano mwese mubyumva yabasigiye Jafeti yabasigiye abana ariko kugeza uyu munsi nta kibazo bigeze bagira aba ni ababyeyi beza rero kandi rwose ntabwo nabona ukuntu bivuga
nanjye nzongera kubateranya gutya mbashimira mwese muteranye nibwo nzongera kuvuga ko yabaye pasiteri Garagara neza rwose ko igiseke kiba kirimo umugisha kiba kirimo impano kiba kirimo urukundo haleluya nakubaha imana data wa twese udukunda uyoboze mwiza twizera amanywa nijoro twiringira ibihe byose izina ryawe nirihimbaza natuje akanwa kanjye ishimwe ryawe ndagushimye kuri uyu munsi kuri umwami ndagushimye kugira neza ukiranuka muri byose ibihe byose izina ryawe rihabwa icyubahiro wakoze kubana natwe uyu munsi wose waturindiye umutekano tugejeje mwanya uyu mwanya turi bazima kanwa kacu katuye ishimwe ryawe uhimbazwe sabiye umugisha ubwoko bwawe abaturanyi inshuti z'umuryango abavandimwe mwami imana ababashije guha ishyaka n'umuhate kugira ngo duhurire hamwe mwami imana gusangira ibyiza byawe mbasabiye umugisha wawe kuko wavuze ko batuzahesha umugisha bazabona umugisha mwami ndabasengeye mu izina rya yesu rifite imbaraga ubagurimba ngo aho bakuye buri muntu uburyo yitanzemo bwose mwami nyirijuru n'isi umukubire karindwi kuko ufite byose mu kuboko kwawe ubaho umugisha abenshi bagiye kugenda mu byuma byakozwe n'intoki z'abana b'abantu basubira mu macumbi yabo ugendane nabo mwami nyirijuru n'isi utegure imitego ya satani atega mu nzira zazo zose mu izina rya yesu rifite imbaraga reka ijuru ryurukire kuturengera no kudutabara reka utubere imana kandi utubere ingabo idukingira amanywa n'ijoro kandi ijoro mwami imana ritubere iby'umugisha urakoze kubwo ibyo wakoze kandi murageje ibiri imbere bigenze neza uko ushaka bisabye imana data wa twese n'ingingo mu izina rya yesu kristo amen imana ihumure